yego mwongeye kwirirwa na mahoro y'Imana bakunzi ba TVTN bakunzi b'ikiganiro impamo impano twageneye ikiragano nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye by'isi impamvu vuga isi nuko mbizi ko no mu Burundi badukurikiye muri Uganda Kenya Tanzania niwe amanuka muri Afrika y'Amajyepfo Angola Malawi Mozambique Zimbabwe Botswana na Lesotho hose impamo irakurikirwa no muri West Africa ariko nabo barambwiye bati rwose kuri DSTV ndetse no kuri Canal Plus dore ka benshi bakoresha igifaransa tuba turi kumwe impamvu mvuga isi nuko nabigota amasimbi badukurikira yaba kuri application yacu ndetse no kuri website Radio TV 10 televiziyo disi wayibona bivuze ngo n'ikiganiro impamo wagikurikira uyu munsi turi ku munsi wa gatatu w'icyumweru dufite byinshi byo kuganiraho turizera ko namwe aho muri muri butwereke ko turi kumwe turaganira kuri minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yafunguye uruganda rw'amata i Nyagatare ni uruganda rutunganya umusaruro ukomoka ku matungo w'amata cyane cyane wibanje mu karere ka Nyagatare ni uruganda rwatwaye miliyoni 45 mu gihe muri Nyagatare bari gutaha uruganda muri Gicumbi akarere gafite umukamo uri hejuru kuruta utundi mu gihugu kuri ubu ngubu niko kari kuza imbere mu kugwingiza abana ibi turaza kubihuriza hamwe tuze no kureba ku birebana n'umusaruro uri kwangirika cyane tukavuga tuti twibaza ese igisubizo kiraza kuba uruganda twabonye muri Huye bavuga bati umuceri wacu rwose waboreye muri stock twabonye muri Rusizi ubuyobozi babwira bati bubabwira buti ni muhuni ko umusaruro wanyu muzawucuruza isoko ryarafunguwe n'iki kiri gutuma umusaruro uri kuboneka bikaba ikibazo ku baturage ese uruganda nk'urwagiye Nyagatare ntirwaba igisubizo muri ibyo bice nibyo turi burebere hamwe turaza kuganira birambuye kubirebana n'inguzanyo za banki ese inguzanyo zitangwa zite niki ukwiriye kwibandaho cyane mbere yo gutekereza kujya muri banki kwaka inguzanyo twigeze kuganira ntimuguke mu bukungu Straton adusobanurira birambuye birebana n'inguzanyo tubwira n'icyo abantu badakwiriye kwibagirwa mu gihe bagiye kwaka inguzanyo kuri uyu munsi turarebera hamwe ibyo bintu ngo ni ibiki turababwira ko Perezida Kagame yafashe mu mugongo abaturage ba Ethiopia nyuma yaho inkangu zimaze guhitana abarenga 220 mu majyepfo y'iki gihugu naho turaza kureba n'ubutumwa umukuru w'igihugu yohereje umuvandimwe we Abiy Ahmed nk'uko bakunze kwitana ku mbuga nkoranyambaga buriya niyo bari kumwe barabyitana Ethiopia ikunze kwibasirwa cyane n'inkangu ndetse n'ibiza kuri ubu ngubu bimaze guhitana abantu basaga 220 mu mikino turabwira ko Rwanda Premier League yatangaje ingengabihe y'uko amakipe azahura mu mwaka w'imikino 2024-2025 APRFC ndetse na Rayon Sport zamenye igihe zizahurira niwo mukino abantu benshi baba bategereje icyo abantu bamenya nuko Rayon Sport ari izabanza kwakira APR ahubwo icyo abantu bibaza ni umukino uzabera he ese ni umuhuro wundi uzabera mu mahoro cyangwa ntibaragera kuri urwo rwego bazajya muri Kigali Pele Stade muri rusange nibyo turi burebere hamwe mu minota itari mike dufite imbere twizere ko n'ukuri turi bubane muri butwereke ko turi kumwe Karegeya Omar Jean Baptiste wiriwe neza uraho neza urakomeye ya ndaho nkuko bisanzwe iteka nawe ndagusuhuje kandi suhuje n'abadukurikiye yego naho ubundi ifite impagarike n'ubugingo ibintu bari amahoro ifite impagarike n'ubugingo ibintu byose bari amahoro n'ukuri nanjye nemera ko ibintu byose biri mu mbaraga biri mu gukora cyane birimo no gushyira mu bwenge ahanini biguha amahoro y'umutima kandi bikanakwinjiriza n'ikintu kigaragara kiguha n'amahoro y'ibintu wabaho uvuga uti wenda nubwo nta bya mirenge ariko ntabwo nsabiriza ariko iyo utekereje kwinjiza nubwo ugikoze hari imirimo myinshi y'abantu binjiza kubera ko babanje gukora guhaseringa wa mugani wa ntuza wa ruto kuko ntabwo kuko abantu babanza bakakumenya iyo ushize iduka ku muhanda
kugira abantu barimenye hari amezi atatu ya mbere yo kubanza kurimenyereza bakamenya uko ukaribisha abakiriya none bakagira hari iminsi ya mbere yo guhasaringa none nibi rero nuko hari igihe ntabwo twavutse turi kuri kamera na mikoro hari igihe twandi kuzigeraho ntabwo twazigezeho duhaha ntabwo twazigezeho duhaha ariko kwigisha no guhazaho ikintu cyo kumenya ko hari igihe cyo kuhomba abantu bakwiriye kukimenya hari nibyo tubona no mu nzego za leta zituma hari zimwe mu business zifunga kubera ko zidahabwa uwo mwanya wo kubanza kumenya ikibuga zigatangira ariko zigatangirana n'umuba w'ibintu bagomba gutanga kandi nabo ubwabo batariho twabigarutseho hano kai kenshi turavuga tuti hari abantu batangira gukora ariko ukabona ko batarakomera ku buryo bakwiriye kugira byinshi babazwa leta ikavuga ati turabasonera umwaka wa mbere bati sawa muradusonera ariko se ibijyanye n'amahoro yandi zutanga n'ibindi bibazo bitandukanye bituma tuba tutarashinga imizi twemye tugatangira gutanga ibindi ndakeka ko hari ikihe kizagira abantu bakabyumva neza cyane Karajya nyemerera dutangire duhere Nyagatare Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente impamvu ntazanye inkuru nuko tumaze igihe tuganira ku bice bibona umusaruro ukabibera umuvumo aho kubibera umugisha abantu bakavuga batari ko kuki mu bihugu bituranye mu bihugu biteye imbere mu bihugu u Rwanda rwigiraho tubona bashyize ingufu cyane mu nganda mu byo u Rwanda bitanga mu ruganda iwacu ruri ahantu bijyanye na hari umukama kuki tutabibona kuki inganda zikiri nke kandi ari cyo kintu gishoboka kuba cyatuma abahinzi bahinga batitaye kumenya ngo ku isoko bimeze gute bakabona n'umusaruro uhagije kuri ubu ngubu rero mu karere ka Nyagatare kamwe mu turere dufite umusaruro w'umukamo uri hejuru kuko kari mu turere dufite inka nyinshi ko n'akarere ka Gicumbi ndetse ndatunga mu turere two mu majyepfo y'u Rwanda ahangaha rero Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente yafunguye ku mugaragaro uruganda rw'amata n'uruganda rwatwaye miliyoni 45 z'amadolari y'Amerika ubwo ni miliyari zisaga 50 z'amanyarwanda n'uruganda ruri Nyagatare rero rwa Inyange Industry n'uruganda rero rutunganya amata agera kuri litiro 650 ku munsi Uruganda rufite ubushobozi bwo kwakira litiro 50,000 z'amata ku isaha akabanza agasuzumwa niba yujuje ibipimo by'ubwiza bisabwa hanyuma bakayungurura agakonjeshwa kugera kuri dogere enye bakabona kuyabika umuyobozi w'uruganda rw'amata y'ifu Arsène Ntazinda yasobanuye ko uruganda rufite ahantu habiri hashobora kwakira amata hamwe hakanyuzwa nibura litiro 25,000 ariko hagomba agomba kuhagera ari mu modoka zabigenewe kandi igihe kigaragara nuko abaturage b'Inyagatare baba batangiye kubona bimwe mu bisubizo bishobora kuba byateza imbere imirimo yabo bakora kuko nanone kuba ufite inka ntibihagije ugomba kugira inka imeze neza yanabyarika ikabyara neza ku buryo ikamwa amata ahagije ariko no kugira amata ahagije byonyine ntibihagije mu gihe udafite aho uyagurisha mu gihe udafite aho uyagurisha rero akakubana menshi nshyagiye haza umuntu akagukubitira mu kadeya ukavuga utakugira ngo amata yanjye yangirike reka nyafate ayo mbonye yose uruganda ruraje I Nyagatare kuba haje uruganda ruprocessing rutunganya amata mu ruganda rukabyazamo ifu biraza gufasha iki abaturage bo mu karere ka Nyagatare bakoze cyane ariko wenda ikibazo kibaje buryo cyakabajwe nka meya ariko gushyira uruganda ahantu amplasoma y'uruganda hari ibigenderwaho byinshi bitagendeye ngo bizabamarira iki bashobora guhitamo Nyagatare kubera ko hari inka nyinshi yari zone y'ubworozi nibyo ariko ntibivuze ko Nyagatare igira amata menshi cyangwa ruzakiza abakozi abaturage ba Nyagatare ahubwo n'abanyarwanda muri rusange uruganda nkuru rwakabaye nibura muri buri ntara at least kuko amata yangirika yo ni menshi rushobora gusavinga na Gicumbi na Gatsibo na Kayonza nibura na Rwamagana na Ngoma kubera ko hagendeka naho amata yaho yagira kandi pa raporo y'imodoka ziyatwara nabi memu n'ikigali nubwo batorora
bayohereza hariya kugira ngo amata yangirika pfubusa yabikwa akajya gutunganyizwa muri Nyagatare. Ntabwo uruganda rero nkarwa rwa miliyari 50 kwaburwa karere gusa ndundwe igice ndundwe igihugu. Nuvuga ngo wa mukamo watakaraga wangirikaga ugiye kuba ugiye kubona uburyo utunganywa ubifu kandi amata y'ifu ashobora kubikwa hafi n'imyaka 3 cyangwa akajya kugurishwa no hanze kure cyane kubera ko bafite ubushobozi bwo kuba yatinda mu nzira ashobora kujya muri Amerika ashobora kujya muri Korea ashobora kujya i Burayi ashobora kujya hehe kuko ubundi ayo twari dufite acuruzwa mu buryo bwa garikide yo kunyobwa ntabwo arenga akarere ibyo byose rero ni ibisubizo biba birimo biza ribaza ko ubundi nkaka uruganda nkuru rwakabaye muri Nyagatare rugasevinga Nyagatare na Gicumbi na twa turere maze kuvuga rukongera rukaba wenda nko muri Nyabihu rwa Mukamira rurahari ariko nabo bakarwongera imbaraga rugakora naifu rukaba no mu Ruhango n'urugero rugasevinga Nyanza na Ruhango na kuko buriya Ruhango na igira inka nyinshi ubwo ntavuze nihehera uburengerazuba mu majyaruguru ntarushyize ariko urumva donc zirakeneye ingana nka zirakuko ariko uru Ruganda ntabwo ari urw'amata yo muri Nyagatare gusa kuko urebye imibare nagusubizaga nyine aho ngaho tubizamara ikirere Nyagatare n'imibare bakira ibihumbi n'uruganda rufite ubushobozi bwo kwakira litiro ibihumbi 650 ku munsi aya mata nta yahari muri Nyagatare urebye akarere ka mbere gafite umukamo uri hejuru n'akarere ka Gicumbi kabona litiro hafi 1600 ku munsi urumva deja amata ari kwakirwa n'uru ruganda nta karere na kamwe kayabona ntekereza ko n'igikorwa remezo kiba gikwiriye habwo gutuma kuko u Rwanda nta kuntu wambwira ibihugu nka Kenya bifite kilometero kare nyinshi ku buryo ushobora kuva ku mupaka Busia kugenda ukagera ku mupaka wa Mombasa ukakora ibirometero hafi 800 niho hantu wenda puwe ndende wavuga ku butaka bwa Kenya wareba Uganda kuva Gatuna kugenda ukagera Tororo naho hari ibirometero hafi 600 wareba ibihugu nka Tanzania kuva ku mupaka Rusumo kugenda ukagera Dar es Salaam naho hari ibirometero hafi 1000 bisaga nuvuga ngo ukwambwira ngo babasha gukusanya ibintu biturutse hirya no hino mu gihugu ariko igihugu nk'u Rwanda gifite puwe y'ibirometero bitageze no kuri 300 uvuye nko ku mupaka Kamembe ukagenda ukagera Rusumo gukusanya ibintu birimo ibirometero 300 biranga ibihugu bifite ubutaka ku by'u Rwanda inshuro 20 ingahe ho gukusanya umukamo birakunda ntekereza ko hari ibintu tujya twumva bikarateza n'ikibazo no mukanya tubirebe mu buryo burambuye ugasanga ngo muri Nyaruguru ngo ibirayi ngo byeze ngo ikiro ngo kiri kugura ngo ijana ngo kubera ko byabuze umukamo wahindura page ukajya ku kindi gice cy'igihugu ukareba nko mu burasirazuba bw'u Rwanda ukareba nko mu karere ka Kirehe ngo ndi kureba puwe ziri contraire ugasanga ikiro cy'ibirayi nta n'ibihari n'ibihari biri kugura 700 n'ibihari biri kugura 400 ukibaza uti u Rwanda kare igihugu gito kuki kidahahirana nizere ko uru ruganda karegeya ukomeza rutari bukemura ikibazo cy'amata yangirikaga muri Nyagatare gusa ahubwo turi bubone ikibazo gikemukira rimwe mu bice bitandukanye by'igihugu ahantu hose hari umukamo uhagije uruganda Kamembe rwashinzwe n'umucuruzi ugamije inyungu ntabwo waba ugamije inyungu ngo uvize akarere niba ngombwa nayo Uganda bazayazana nayo Burundi bazayazana ishingezi ni uko rukora ntabwo washora miliyari 50 ngo uvuge ngo nzareba ngo wavuya nayo rubavaho ugazaza kuko rugomba gukora nizo miliyari 50 zigomba kugira imyaka zigomba kuba zagarutse so ntabwo rero bazareba Nyagatare ntabwo nkurikije muri benefit oriented enterprise ikigo cyashinzwe kigamije inyungu ntabwo kijya kureba ngo nzagura uwo wahanaha ndeko wahanaha ngo nzagura abakanaka ndeko abakanaka kandi ni nako babivuze ko umuyobozi warwo avuga ati dufite imodoka zifite ibyuma biyabika neza ku buryo n'uwirusizi twajya kuzana ukagera Nyagatare ntacyo ubaye so rero nibaza iyo niyo logique nta birenze ibyo nzi ariko nzi neza ko iyo washinze ikigo kigamije inyungu matière première no muri Congo wajya kwiza no muri Congo ahubwo si nibaza ubu bibaye itegeko abantu bose bazajya batanga amata ku Nyange kugira ngo abaprocess cyangwa n'undi muntu uje kugura amata n'abaturage ufite igiciro cyiza
nawe yaza akayagura kuko ntekereza ko abantu bafite kudistribua amata ntabwo ari inyange gusa hari n'abafite ibyuma biri prive ibyo nabyo nyine biri muri business turebe kiriya kigo inyange nk'ikigo kigamije inyungu nacyo iyo ugamije inyungu uriya ministre atashyirira ruganda ministre w'intebe Edouard Ngirente docteur niwe yajyaga tubwira ngo le grand totire toto ntabwo inyange nubwo yashinga uruganda niza ihenda niza ihenda abaturage bazajyana mu kuzindi nganda zihese aho niho hari ikibazo reka twitondere ibi bitunganya ushobora gusa none se nitwabibonye fata nk'urugero kuri ibi bintu byo muri West Africa n'abafaransa amasezerano bagiye basinya y'ifaranga ry'isefa nyihanganira gato tubanze tugaruke mu Rwanda uraje ukomeze extreme ntabwo ari zimwe extreme nimwe kuko hari igihe abafaransa bakubwira bati nubwo twakugurira kuri make ariko utegetswe kugurisha hano gusa ese abaturage bafite iyi option yo kugurisha abandi ubufaransa nk'igihugu tubona nk'igikoroni cy'impozi ibihugu urakigeranya na entreprise iprive igamije inyungu keretse niba ari iya leta oya ntabwo ari iya leta hari urunze yategeka abantu gute urumva ni extreme zitandukanye iki ni ikigo kije muri competition wenda kiba cyekeraza ibindi muri iyi domaine yo gutunganya umukamo ariko ntibi binabujije ko nk'uko nakubwiraga ngo niba runo ruri i Nyagatare rugatunganya uburasirazuba mu ruhango hashobora gushinga urundi rutunganya uw'amajyepfo Nyabihu hagahwa urundi rutunganya uw'uburengerazuba noneho izo nganda uko ari eshatu n'urugero urwa Nyagatare urwa Nyabihu n'urwa Ruhango umwe yahenda abaturage bakemera bakayajyana kure kubaha menshi so niyo mpamvu nako kantu agomba kukareba akavuga ngo ese abaturage bampa umukamo ntunganya tubanye dute ese mbafasha iki ese mbaha inguzanyo ese umukamo wabo iyo ugize ikibazo mbigenza nte twihanganira na dute mu kwishyurana bihanganira bate ko natinze kubishyura nihanganira nte iyo batabonye umukamo muzima banyumva ibyo rero nibyo umuntu ugamije inyungu adiringa icyo ndi kuvuga mbere nuko si ubwa mbere tubonye haje umuntu ushaka umusaruro runaka w'ibintu akiharira isoko nyuma yo kwiharira isoko ugasanga ba bantu bameze nk'aho bagomba kugurishana n'uwo muntu cyangwa bakabireka umusaruro wabo ugapfa ubusa mu gihe uruganda ruzaba ruri monopole muri kariya gace rugura umusaruro wose abandi bakenera amata bizagenda bite ese ntabwo ndi kuvuga ngo natangiye kureba ibibazo mbere y'ibisubizo ahubwo ni ukubireba byose muri rusange mu gihe umuturage atishimiye ikiguzi ahereweho afite ubundi buryo azagurisha n'abayagurisha ari rikide erega ruriya rugero rwo gutunganya kuyahindura ifu ni ukuvuga ngo ari rikide ntabwo bihagarika ko ni ukuyongerera agaciro no kuyatunga ngiye ndavuga kuyahindura ifu kugira ngo abe conservable ariko ntibihagarika abayanywa ari rikide ntabwo bihagarika za bikonje uranyumva ushaka kuyagira ifu nahenda abaturage bazaguma bayajyana aho barasanzwe bayajyana za MCCs amakaragiro amadayariyo arahari menshi cyane icya kabiri monopole ntabwo nayitekereza kuri ino saha burya hari icyo hari logike ntapfa kumva kuko burya ngewe umuntu mukuru wujuje imyaka kumurya ibye arebera nawe aba yabigizemo uruhare cyangwa se akaba afite umuntu umureberera wamushutse ariko gushukwa mu majeri niyo mpamvu uva nta n'urubanza ruba kuko washutswe ureba amata ni ayawe urayashyira umuntu utakwishyura kubera iki amata ni ayawe urayashyira umuntu utinda kukwishyura kubera iki amata ni ayawe urayashyira umuntu uguhenda kubera iki uri mukuru inka warayiguriye ntabwo ariyo yaguhaye kumwe rero umuntu ngo yazanye monopole ntabwo bishoboka keretse umuntu keretse wenda babanje bishobora kuba kuko hari umuntu bagutumyeho akakubwira ibitari byo kuko ntabwo waba umworozi utumva veterineri ntiwaba umuhinzi utumva goronome ntiwaba abo bantu bakakugiriye inama nibo ba mbere bashobora kugushuka bakakurangira aho ujyana umutungo wawe umusaruro wawe atari hazima bambura bagira ngo ibyo byose ntaho monopole se ahubwo hari n'ikindi buri utazi wowe warayumenye ko simerwa yaguze prime cement buriya nicyo icyo warusha impungenge wari ufite n'izina ba inyange izagura inganda zose zijyanye n'amata mu gihugu maze birangirire rimwe nk'uko simerwa yaguze prime cement iyo ushaka monopole uraniye mpuzanye kandi ubushobozi irabufite ubushobozi burahari gusa igihari abantu bagomba kumenya ni uko hari abanyarwanda bari basanzwe bakoresha amata
ariko bikagorana kuko aya mata yavaga hanze ntekereza ko kuba agiye gukorerwa mu Rwanda agiye gutunganya umusaruro wavuye mu Rwanda kugira wenda wabivuze bashobora no gukenera umusaruro uvuye muri Congo no muri Uganda ibyo ntabwo bibujijwe ushobora gusanga ariko pourcentage n'ari umusaruro uzajya uva mu Rwanda ushobora kuba muke bakiyambazo hanze ntabwo dukwiriye kubona umusaruro w'amata wavuye mu Rwanda rwakorewe rwabikoreye mu Rwanda uza ku isoko ugahenda kuruta ayambutse imipaka yaciye mu buhi yavuye mu Buhinde yavuye muri za Tanzania na za Netherlands amatava mu Buholandi yitwa Nido akaza none ugasanga yangaya arahenze kuyarusha nicyo kintu tuzarebera kuko ntekereza ko ari naho ibisubizo bikwiriye kuva aba Tanzania bakora ibintu bagakora amata for export only bakavuga ati aya nayo kujyana hanze ariko bagakora n'ibindi bicuruzwa runaka nayo mata arimo yo gukoreshwa mu gihugu local consumption kandi ayo local consumption ntagabagura kimwe nayo ngayo yoherezwa hanze nuvuga ngo igiciro umutanzania aguriraho kiba gitandukanye n'icyo umunyamerika yaza akaguriraho tuzabirebera aya mata nabonye natangiye kugera ku isoko niba ko akazaza afite igiciro kiri affordable igiciro umuntu yabasha kwigondera ntibibe nka bya bityo twumva babahinzi b'icyayi na kawa bo muri za Nyaruguru na za hagen handa bicyayi cinje ibyumba nazabyumba hano muri gicumbi bavuga bati twebwe icyacu no gupakira icyayi ntabwo tukizi cyaryoha cyabi ntabwo tuzi ariko nyine nashimye ko watangiye ikiganiro ukomoza kuri Sato Habyarimana abantu product ihenda kubera ibyayishowemo twebwe duhagaza nk'abanyamakuru sibyo ko dutera imetero tugasesengura ntabwo mba nagize ntabwo mba nzi ngo composante ama composante ya iyo Nido iri kugura makeya n'ama composante ya y'inyange nayo igizwe n'ifu ngo bimeze bite cyangwa se litiro ye ikiro cy'amata y'ifu cyavuye Nyagatare mu Nyange cyatakajweho ibingana iki paraporo ya Nido yavuye mu Buholandi ibyo abaturebere razarika za RSB nizo zakabaye zivuga ati dukurikije elements nutritionnels ziri muri aya mata yakorewe mu Rwanda n'izira yavuye hanze ibiciro byakabaye gutya ariko ikibi nuko nakubwiye ngo majere vaccine ntabwo upfa kumwangika wabiretse iyo uguze ibihenze ufite icyo ukurikiyeho iyo ubona iyo paraporo y'ubushobozi ufite ushobora kugura ibihendutse cyangwa se ukanabyihorera icyiza ugomba gushima nuko ubuyobozi bwatanze iyo space bukazana ame aryoshye ahenze bakazana naringani ahendutse wowe ubyihitiramo ikiri nuko bavuga ngo mu Rwanda kirabuze birabujijwe ko aya mata runaka ahinjira nkuko tujya tubona nk'inzoga za Highland manza ntaziruka kuva ku Rwanda yaza ariko zaraje ariko za Uganda warage ntazo nkibona ikiri nuko kuntu uvuga ngo gukumira Uganda warage niza igura bitanu hano dufite ikindi kiyoga kiguri cy'atanu ntushoye kred ariko ibi minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yarabisobanuye aravuga ati bamubaza bati se umubano w'u Rwanda na Uganda nimba waratunganye kuki hari ibicuruzwa tutakibona aravuga ati burya u Rwanda ruratuma ni nk'uko wafata gusa ntabwo ari iyi metafori yakoresheje gusa ni nk'uko watuma umwana ku isoko uramubwira uti genda unzanire ibi n'ibi ntabwo umunyesoka aguha ibyo ashatse byose ushobora kuba uyu munsi waguraga amashaza cyane ejo ugahindura ukazajya umugurira wenda sositomate amashaza ukayihorera kubera ko wenda hari ukuntu wowe uyafite cyangwa ufite ibitonore nubwo atari amashaza ariko hari ikintu ufite u Rwanda rufite ibintu runaka rutuma muri Uganda kera mbere y'uko umubano umera nabi u Rwanda rwari rufite ibisubizo bike ku bintu rwatumaga muri Uganda hari n'ibintu u Rwanda rwavumbuye ubwenge bwo kwitumira aho Uganda bitumaga ikabizana muri Uganda ikabona kubigeza mu Rwanda u Rwanda rukuramo troisième partie nuko nk'uko produits zo muri Uganda zagabanutse ku isoko hari Uganda yakoraga muri Dubai hari ibyo yakoraga mu Bushinwa ikabizana ikabigeza muri Uganda abanyarwanda bakaza kubifata hehe bakaza kubifata muri Uganda kuri ubwo abanyarwanda basigaye bigira mu Bushinwa direct none kuri ibyo wari uvuze hari urwego rw'inganda rwatangiye kugerageza nubwo bataragera ku mwimerere nk'uwo muri Uganda nk'abakora amavuta yo kwisiga nk'abakora amavuta yo kurya nk'abakora ibyo bisindisha warukomojeho bavuga bati turi gushaka solution z'iwacu turazana
produit iza kudomina isoko rite mu Rwanda kandi natwe dufite abanyarwanda bari kubyikorera niko bisobanura avuga ati ntabwo tukizituma ntabwo ari kumubantu tameze neza ari cyo gituma none se iki gisubizo arakeneye ni ngombwa se ko mu cyo leta yabitiyemo babizanye nka yitiramuze nakubwiye ngo Uganda baragize ihenze akazi kiri cyo garukare kiguri cyatanu Uganda baragikura bitanu it's up to me to choose c'est à moi de choisir product ihenze ariko nkunze par rapport ya product ya make y'iwacu ya Uganda abafite ubushobozi bwo kugura icyatanu nibagure nanjye niyo shaka iyo Uganda yemera ko izo ziza nazo ku isoko ryabo we n'ugira ngo uhaye ntabwo nemera umutegetsi wavuga ngo ngo twahitiye abaturage bacu ibyo barya bazanire bihitire par rapport y'imifuka yabo na preference zabo eh nayo ibindi ngo byaba ntabwo nabyemera igisubizo nk'icyo oya bahe bihitire eh niko bimeze cyane rwose nyemerera turebe no muri gicumbi gicumbi na karere nako gafite umukamo uri hejuru ntekereza kuri muhanda wa rukomo uzabafasha cyane kugeza uyu musaruro wabo uyu mukamo ku ruganda rw'Inyange kandi ntekereza ko uzahagera uri kugura ku giciro cyiza ko mitsije niwe nabonye ministeri y'ubucuruzi n'inganda ishyira igiciro fatizo kuri litro y'amata ivuga ati amafaranga ntarengwa ni 400 kandi bona ko abantu batangiye kubona ku mafaranga nubwo hari naho tujya tubona bazana umusaruro ku isoko ukabura abakiriya bakaba bayashyira ku ruhande mu buryo bwo konona ariko nta bundi buryo bafite bakavuga ati namanutse igicumbi naje Kigali nikoreye litro 60 z'amata litro 80% nongere nzamuke kuko kumanuka rega cyane ari imisozi ya byumba ikomera mu kuzamuka burya si ikomera mu kumanuka none nongere nshogoshere nzamuke noneho mpetse aya mata bagahitamo kwegera twizere ko ukuntu hubatswe umuhanda kugeza umusaruro ku ruganda rwa Nyagatare bitazagorana cyane bo babona litiro 1.6 ku munsi ni amata ibihumbi urakoze cyane ni litiro nyinshi nabo ba mbere mu gihugu ariko ubona ko bagifite ikibazo kigwingira nubwo bafite ikibazo kigwingira aka karere ka Gicumbi kakoze ibidashoboka cyane kuko kavuye karegeya Omar Jean Baptiste ku mubare wa 43% muri 2019 mu kugwingiza karagenda karamanuka karenga za 30 karenga za 20 kuri ubu ngubu kari kuri 19% umuryango w'ibibumbye niba uravuga uti iyaba byibuze igihugu cyose cyari kirimo barira hari hano yavuye kuri 43 43 muri 2019 2019 igeza kuri 19% imibare ivuga ko 25 ninduke mu Rwanda imibare ivuga ko kuva kubana 43 bari mu mirire mibi mu mwaka wa 2019 ubu bagabanutse bagera kuri 19.2 mu mwaka wa 2024 ni igabanuka rishimishije nk'uko ubuyobozi suruse suruse turaza kubaza muri nuzi turaza kubaza muri NISR gusa iyi ni inkuru yanditse iyi ni inkuru y'ikinyamakuru cyitwa Taarifa ibibare ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka uturere mu Rwanda dufite igwingira riri munsi ya 20 turazwa na Gicumbi yongeremo ntayirimo nusanga irimo se ntayirimo none se kubera iki tumva itarimo bafite umusaruro w'amata umeze neza Gicumbi irahinga ikeza Gicumbi babazanye proje ya Green Gicumbi irahinga ku materasi y'indinganire titwamakiriye yitwa nde kagenza akadusobanurira ukuntu muri Gicumbi byakunze ahandi bikanga atanze twitoze Gicumbi ni kamwe mu turere tugeze ifumberi mu murima abandi twarabibonye barayizana bakayigeza ku murenge abaturage bakaza kuyitudira bo ba making sure ko igeze mu murima nubwo hari inyunganiramirire yagiye ihabwa ababyeyi bakayigurisha nkuko twagiye tubibona mu bindi bice birimo za Huye na za Rusizi ntigere ku bana Gicumbi iri mu karere iri mu turere tumwe duke izi nyunganiramirire zigenda zikagera ku bana ngo iki ifumbire kugera mu murima ndakizi muri Gicumbi narayisuye namazeyo icyumweru inshuro ebyiri kunyumva nabwo urugero muri 2013 Nyabihu yari ifite 59 malnutrition kandi Nyabihu niyibamo imboga n'imbuto tubajije meya wanzwe niwe teonesi ati twakubiswe n'inkuba meya akubitwa n'inkuba kubera ko yumvise akarere ke kari muri malnutrition sasa rero kugira ngo n'abadukurikiye batwumve
ntabwo ikibazo cya malnutrition ntaho gihuriye n'umusaruro akarere kagize iyo fumbire yaguri ni gicumbi igera mu butaka je vebye ndanabizi cyane uwo mukamo ndanabizi cyane yemwe ni niwacu ariko product kugira umusaruro no kukonsoma ku buryo ugabanya imirire mibi mu karere bihurira hehe uri muravuga uti amagare umuhanda warakozwe bagita bajyana Nyagatare ibindi bakazana i Kigali hanyuma wakagombye kumenya ngo muri izo litiri 1,600 izinwererwa igicumi n'izingahe nibwo uraza kubibona hanyuma ukavuga uti ifumbire yageze mu butaka heza amatoni ibikosomerwa igicumi n'ibingahe twarabivuze kuri Nyamasheke twarabivuze kuri Nyabihu twarabivuze kuri uturere twegereye ku Kivu tuza akamaro k'amafi ku mubiri utuye twose twegereye Kivu nta na kamwe gafite malnutrition iri munsi ya 35 so rero wirorativiza umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi ntaho bihuriye kuko malnutrition c'est matter of mindset ikibazo cya malnutrition ni rero nuri abana cyangwa ukabibaha imbura gihe cyangwa ukabiha bikonje donc cyangwa akagwingira kubera n'amakimbirane igwingiriza ibintu bizibirite ndetse ntabwo ntaho bihuriye ariko igicumbi no bawegetse ariko ushobora gusanga bo bafite wenda tuzajya banza bizere suruse yawe ndayizeye kuko na meya nawe yakomentinzeho mu kubazwa kuri imibare igihe hari kinakomeye uba ufate ariko tarifa ntabwo ariyo suruse yantuza tubivana muri statistike tukabivana akenshi ibyinshi biva muri statistike cyangwa se rimwe na rimwe RGB ariko ibyo twizere cyane ni bya statistics impamvu nazanye inkuru ni ukugira ngo tubihuze n'uru ruganda ruri Nyagatare turebere kuri muhanda rukoma ujyana uyu musaruro tubone ko batagomba gusigara inyuma nicyo nanavuze n'injoro tuganira kuri babandi ba Give Directory hari igihe ushobora gusanga ubukene umuryango bafite atari ukubura amafaranga gusa ushobora kubaha amafaranga bwa bukene ukabwongera kuko ntabwo bazi we amafaranga barayakoresha bate kugira ngo bivane mu bukene amafaranga yonyine ntabwo akuvana mu bukene haba ubumenyi bwo kuyakoresha nibwo bakuvana mu bukene n'ibiribwa rero nabyo ni ikindi kintu karajya Omar Jean Baptiste umukamo ni ikindi kintu ku ruhande umukamo wonyine ntabwo akuvana mu mirire mibi haba wawukoresha ute ngo ukuvane mu mirire mibi kuko muri iyi minsi turabizi ko amafaranga ari ibiryo bihiye abantu benshi uzanabicunge nawe numvishe ubashyigikira baprefara amafaranga kuruta uko ba preferinga ibikorwa twabivuze kuri Give Direct tukavuga tuti ubuyobozi bukwiriye kuza ukazajya ninjye watanze igitekerezo bakazajya babagenera bakavuga kuti muri miliyoni tukugeneyemo ibi nibi bitari amafaranga ahubwo bibire kivana n'amafaranga uti oya buri muntu ribamo amafaranga yamenye ukuntu yakoresha ariko wa musaruro kugira ntabwo bivuze ngo urawukoresha nyuma umubyeyi kuba shisha kibondo guhinga umwana iyo umusaruro wiyongereye mu karere w'ubuhinzi agronome yarakoze iyo ubworozi wiyongereye veterineri yarakoze iyo igwingira ryaje ninde utarakoze ntabwo abantu ari bamwe ntabwo agronome azarageza ajye gutegeka abantu ngo nimugaburire abana hari urundi rwego rwigisha ngo nimugaburire hanyuma Minicom ikavuga ati dore twabashyiraho inganda muzana amata ntabwo yiteye kuvuga ngo mubanze mwe kubana hari inzego zigomba gukora akenshi impamvu babivuga ni uko bazi ko amata yonyine adahagije mu ikura ry'umwana ni uko wa muntu wahaye umwana amata akeneye kumuha imboga akeneye kumuha n'imbuto kubera ko commerce de troc yarangiye itagikoreshwa mu rwanda akeneye amafaranga ngo ajye ku isoko akagura za mboga n'imbuto ahubwo ninde ubwira umubyeyi ko mu mafaranga yabonye inshingano zo kuhaha indyo yuzuye uwo wari utunga urutoki niwe utarakoze gusa ibi ngibi byo iki kizakuma ari ikibazo gikomeye cyane gusose kinakomeye cyane kuko abantu kizahoraho nk'intambara za kongo intambara za kongo twizere ko zizarangira rega ntabwo kongo izakomeza kugira abantu bashoze intambara ntekereza ko rimwe noneho muri kongo hari umuntu wavuzwe mu makuru ko yagiye mu biganiro muri uganda bamuhambirije riva ati watumwe nande nawe yahakanye ariko bavuga ati uramara iki Kampala ati yewe yarabashatse kumbwira ngo nyijyemo ati ariko nabyanze ageze bakavuga ati ahubwo ugumeyo yaravuze ati niyo twatuma ujya mu biganiro ntabwo twatuma Yohani Bosco rwose urusheke ibyo akunda kari kanyuzemo igihari cyumvikana ni uko hakenewe ibintu kubyumvikana mu buryo bwegeye imbere twatangiye ikiganiro duterurira ku ruganda
impamvu nakomoje no kubindi bice by'igihugu ndavuga n'uruganda rurakeneye reka turebe nk'urugero nko muri Huye mu minsi ishize nibwo twagarutse ku baturage bavuga bati umuceri wacu turi kuwuhunika kubera ko wabuze isoko kandi ibyago bihari wa muceri uri kwangirika cyane uri kwangirika ku rwego rwo hejuru tukabura n'uburyo twawugeza ku isoko hari abaturage rero baganiriye n'abahinzi b'umuceri bo mu karere ka Huye bavuga ko bari guhura n'ibihombo biterwa n'uko umusaruro wabo wabuze isoko abaturage nabo mu murenge wa Mugisha bahinga mu gishanga cya Mwogo bapakiye umusaruro wabo w'umuceri mu bubiko kubera ko wabuze isoko reka twumve abaturage baganiriye na bugenzi bacu Press Theogene Nzabihimana mu masogo nka 40 tugaruka mu kanya twagomeje tushyira kuri koperative umushoramari atinda ku kujyana imiceri yaheze mu mbuga cyangwa se muri stoke ntahirona ki kugenda ihapfira n'ikibazo gikomeye twarasaruye ihera mu mbuga barwiza mirimo banze kuyitwara twarahinze ariko tumaze guhinga turasarura turakunika nyine none umusaruro wacu wabuze uwutwara usanga nyine twarakennye nk'ubu twahinze twikozemo nta kutwishyura ngo duhinge uwishyurira umwana ku ishuri akaba ataramwishyurira cyane ati ubu ngubu umusaruro turawufite ariko ntago dufite aho tugurisha uwishyurira umwana ishuri ntaramwishyurira twarahinze ariko twabuze isoko aha ngaha ni muri Huye reka tumve no muri Rusizi nabo muri Rusizi nabo ntabwo bajya kure y'abangaba baravuga bati ikiro cy'imyumbati byibuza tugishoraho amafaranga arenze 400 ariko bari kukigura amafaranga 200 nabo reka tumve twumve ukuntu umusaruro uri kuboneka ariko kubona isoko byo ni ikibazo uyu mwero ni mwiza wabyareze ariko amafaranga ntayo rwose turi hasi mbere twagurishaga ikiro 400 uri 200 yari yeze ireze rwose ariko igiciro nicyo cyabaye ntacyo urebye n'ukuntu watishije umurima wareba ni n'amafaranga bari gutanga ukabona nta kintu kirimo none se umuntu yayirya yonyine koko nta dushyimbo nta kimuntu yayirya yonyine ku nkuru ya mbere meya se teje anje niyo wavuze ati ikibazo kirazwi kiri inzego zirebwa n'iki kibazo ziri kubikurikirana hano muri Rusizi ho rwose abaturage bagiriwe inama yo guhunika umusaruro bagategereza igihe isoko rizatunganira karege umusaruro uracyaboneka ariko ukajya kubona ubereye ikibazo umuhinzi ibintu twabigarutseho kenshi ariko ntibiri kubura mu makuru kuki inzego zirebwa n'icyo kibazo zitabibona ko ibi bintu bica abaturage intege bagatinya gusubiza isuka mu murima mu gihembwe gikurikiyeho informe sans décourager ni ikibazo cya planification nibyo nakubwiraga ngo goronome yabwiye abantu ngo muhinge abaha ni byangombwa abaha imbuto nziza abaha ifumbire abaha ni imiti mu rugero nicyo cyakiri cya gicumbi twavuga ngo ifumbire yageze mu murima barejeje ariko ushinzwe amakoperative ushinzwe ubucuruzi ntabwo ari kureba ya mirima ntabwo ari kureba ukuntu ibishyimbo biri kuzamuka ntabwo ari kureba umuceri ntabwo ari kureba imyumbati ngo atangire ashaka isoko kuko igihugu ni ikipe ni nk'uko ataka yarwana n'imipira ishaka arinda ko nyezamu yahura n'umupira ariko ugasanga abadefense umwataka yarwana no gushaka imipira ngo atere mu izamu ariko abadifasiri barangaye uhita ubibonaho byapfiri iriya myumbati ko yerera umwaka cyangwa imyaka ibiri yarinze igera hariya ushinzwe amasoko uje kubashakira soko ataramenya ko mazeza cyane ubusanga aho yanditse ntahanyura arahanyura cyane gururome yarakoze unushinzwe gushakira abaturage umusaruro nakore including ubuyobozi nyobozi kuko niyo muvugizi wa mbere w'abaturage rero urumva ni ikibazo cyo kuba abantu batakoze anikipe udakora nk'ikipe ariko ibi bintu nubwo mbwiye ngo n'informe ntaca intege nibyo ngomba kubikora ariko ntabwo biri bumbuse kuvuga ukuri ntabwo byabura guca abantu intege kuko umuntu akora ikintu kugira ngo abone inyungu akora ikintu kugira ngo abeho niba uhinze ikiro cy'imyumbati kigura amafaranga 400 umusaruro ukaboneka kubera ko nta nganda zihari umusaruro ntaho uri bujya uzumbwira ngo uganda ngo ntabwo ngo rugurira agace kamwe hari inganda twumvishe ziri ahantu hatandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu ariko kuki zitaza ngo zigure uyu musaruro ziwukoreshe ko zitunganya umusaruro ukomoka ku myumbati mu ruganda ntekereza ko biba byarizwe nabi twigeze kuganira na Teddy Kaberuka indi mpuguke mu bukungu aravuga iti inganda nini si na ngombwa kuzishinga shyira
ingufu mu nganda nto niziciriritse bo bwabo bazikorera inganda nini atanga urugero kuri za Tesla na za Apple kuntu zagiye zitangira bagiye batangirira muri mu garage nyuma barakura baba uruganda rukomeye cyane habeho gahunda zo kohereza inganda ntoya batangira babikore mu bushobozi bwabo amaherezo sanganda nini zizaza ibisubizo biboneke oya akunda vuze information ndikuraje nuko waruze ati ahita ahad amanika isuka nazongera guhinga gacya babikora turabibona none nazagisenyura byuka yigeze ku musaruro bitunguru ba nyuma ntibongera guhinga wibirayi wa za karoti ariko uvuze mu bahagari kwiga nibihangane uyu mwaka ushobora kubura umuguzi w'utakazabona umuguzi niyo nico nashaka kuvuga nibacike intege ariko guhunika ni ngombwa no gushaka abasoko ni ngombwa ariko nanone ntumbwire ngo kinazi irava mu ruhango ije kuzana umusaruro wo mu bugarama iyo transport sizavamo n'uwimuyira wayinaniye ntacyo twumvikana none se umwumbati n'ubutakazaho buri kiro n'ugitakazaho iry'itanu rya transport n'uryongeraho bizagurwa niyega ni imibare ni imibare ntabwo ndabo ntibasinziriye kandi bose abashaka inyungu abashaka abo n'ibyamake bimusanga none azabisohora abihinda cyane kandi njye reka gushimira cyane nyemerera dufate akaruhuko gato k'iminota mike tugaruke mu kanya turi mu gice cya kabiri gusa turabanza dutumikire abadutumye yego ikiganiro cyo impamo kiracyakomeje turi kuganira byinshi birambuye ku birebana n'amakuru ahari twabakijijeho uyu munsi turi kureba ahanini ku birebana n'inganda nicyo zafasha mu guteza imbere abaturage twuririye ku ruganda rw'amata rwatashywe uyu munsi Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda rutunganya amata aho ruzajya rwakira umukamo ungana na litiro 650 ku munsi twizere ko ari ibisubizo byinshi bizaza munyemerere duhindure page turebane ahanini n'inguzanyo ni byinshi mu bibazo mwibaza ku itangwa ry'inguzanyo ni byinshi abantu bavuga bati niki ngomba gutekereza mbere yo kugana banki ngo impe inguzanyo harimo ibibazo byinshi bikunze kugaragara hari n'abavuga bati hari igihe abanyamabanki baduta mu mitego yo gufata inguzanyo babizi ko tuzashobora kuzishyura kugira ngo babashe kudutereza cyamunara ni iki wakora kugira ngo wirinde ko umutungo wawe watezwa cyamunara mu gihe watse inguzanyo si njye babasobanurire sinakarajya Omar Jean Baptiste ubwo turi kumwe na Munyana Rutayisire Belize ni umuntu usobanukiwe cyane iby'ubukungu kuko yize international business kuri ubu bakora muri microfinance reka nguhe ikaze Munyana uraho neza urakomeye muraho neza uyu munsi wiriwe neza twe turimeze neza bisanzwe yego nanjye niriwe neza twishimye cyane kubana nawe uyu munsi murakoze reka turebere hamwe ku birebana n'imitangire y'inguzanyo muri rusange abaturage benshi ba kenera amafaranga ya banki ngo bafashe kwiteza imbere ubundi ni ibiki umuntu akwiriye kubanza gushyira imbere yaba mu byo abona no gushyira mu ntekerezo mbere yo kuvuga ngo njyewe igira neza ngiye Karegeya Omar Jean Baptiste ngiye kuri banki kwaka inguzanyo yego murakoze cyane so twese financially tuba tugomba kuba stable niyo mpamvu haza ingoboka izo ngoboka arizo twese dukunda kwita inguzanyo niyo mpamvu bigeraho tukazajya dukreatinga ibibina kugira ngo dufashanye mu kazi kacu tukavuga ati reka dufashanye hagati nk'abakozi banki nazo zikaza ati hari n'abashaka kwiyagura ngo muri yaba business yaba kwagura n'ubundi bukungu bwabo bakagana business bakagana amabanki kugira ngo abafashe muri uko kwiyagura ikintu cya mbere rero bagomba gutekereza iyo bagiye gutekereza loan ugomba kumva ninjya gufata iyi loan baranca amafaranga angahe kugira ngo bayampe eske njyewe ubwo n'amafaranga y'inyungu ayo ni amafaranga y'inyungu ayo mafaranga y'inyungu amafaranga yo kugira ngo bayikunze kwita service fee iyo service fee nayibaze eske nabaze niba ngomba gufungura konti n'abo bantu nabitekereje niba namaze kubitekereza ese abo bantu njyewe niba navuze ko namaze gushyiraho amafaranga
none se icyo gihe ama late payment ndayazi ko ahari ibyo ni ibintu bya mbere ugomba kwibaza amaku nuko babyita amafees yose nsabwa kugira ngo mbashe kugera kuri yo muzo ni nka ya amafaranga yandi aba yiyongera ku kubisabwa ku nyungu cyangwa se harimo ubwizigame ubwizigame warukomoje kubimina nabwo waru aho bagusaba bavuga ati ugomba kufita ya naya kwijana yayusaba byo byo byitabwa iki niba ushaka miliyoni ijana urabufite kuri konti icumi yego byose hanyuma umuntu ushaka inguzanyo na byose akabitekereza kubigivuga ni byinshi se umuntu amaze kubigira ntabwo bimubera umuzigo wende cyangwa bikagira na impact muri kwa kuba babihemu tukumva bari guterezwa ibyamunara yego urakoze cyane kuri ibyo harimo ibibazo bibirumbajije mu kibazo kimwe oya nta kibazo ariko dufite amakategori menshi agiye atandukanye yo mu niba nahita banke cyangwa microfinance cyangwa ibyo bibina nkuko twabivugaga cyangwa saving account zose bigiye bitandukanye dufite icyiciro cya saving gitanga n'inguzanyo tukagira icyiciro kuba ugomba kuba ufitemo konti no kuba usavingamo ukaba wabona iyo nguzanyo tukagira n'abandi bavuga ati twe turabaha inguzanyo gusa ariko mufite amafaranga mwinjiza izo kategori zose zigiye zihari bikarangira bose ariko bahurira ahantu hamwe iyo umuntu atekereje ku nguzanyo agomba no kubanza gukora budget budget y'inguzanyo budget yo kuvuga ati niba nshaka miliyoni ijana ese izo miliyoni ijana nzishyura koko muri iyo myaka icumi wavugaga ninkorera budget nzabasha kwishyura za nyungu banki zanca cyangwa microfinance cyangwa izo nyungu nzazibona muri icyo gihe muri icyo gihe nintazibona ubwo ni hahandi umuwenda umuturage azavuga ati barantereje bantereje cyabonana kuko yagiye nta budgeting yakoze budgeting si shatse kuvuga iki ko ndibaza ko usaba inguzanyo rimwe na rimwe ugira ngo ugire icyo uzamukaho niyo nguzanyo ishobora kugira uruhare mu kwiyishyura bigenda bite ngo ugire iyindi budget y'iruhande kandi amafaranga usabye utagiye kuyajugunya n'undi arabyarande cyangwa hari ubwoko bw'inguzanyo zibyarandi cyangwa zitabyara bigenda bite niyo mundi dushaka Belize ego so ubwo bwoko rero ntago ari ukuvuga ngo iyo budgeting mvuga ni ukuvuga ati ku kwezi njyewe hakarijyana injiza amafaranga ngahe yego muri ayo mafaranga ni handi ushobora kuba ufite akazi ufite business iyo business niyo ushaka kwagura ariko se wenda njyewe ninjiza miliyoni eshanu ku kwezi ubwo ninsaba miliyoni magana atanu nzashobora kuzishyura mu gihe cy'imyaka icumi cyangwa makumyabiri iyo budgeting niyo ukora ukavuga ati ku kwezi ku kazi mpabona miliyoni imwe none ino business nayo izampa eshatu ubwo ni miliyoni enye za buri kwezi bingana na 48 ku mwaka yego bingana na 500 mu myaka itanu yego ndipo urimo rwose uri kugenda ubyumva iyi numvise budgeting kwerekana ngo aho uzakura amafaranga yo kwishyura yego komeza aho niho bikurinda no kuba umudefaulter umudefaulter ni umuntu ego babihemukirwa ariko tubita ni babi ubugiye kuba wa insolvable kandi noneho kuba bihemu hari n'abantu bavuga ati wenda kuko atakoze iyo budgeting ati nzishyura nyuma y'iminsi nk'itanu ukabona utinze no kwishyura yanguzanyo yanguzanyo rero hari n'ikindi kintu tugira sinzi niba nakita cy'abantu wenda muri rusange hari ukuntu tutakunda kureba imirangamimerere ya credit zacu imirangamimerere nabivuga credit health ubuzima bwa credit nka kuriya umuntu aba hari ahagaze bikaba ngombwa ko akora rimwe na rimwe check up na credit yagumye gukora check up tubwire nubwo check up aratubwira nuko ikorwa yes muri iyo check up rero umuntu aba agomba gukora ni ukumenya ngo niba naratekereje inguzanyo nzajya nkomeza nkurikirane uko iyo mirangamimerere nayivuga imirangamimerere ya financial yanjye imeze neza
no gukomeza kuyikurikirana ni hahandi umenya amakuru niba nta na error yagiyemo kuko urumva izo iyo miranga mimerere ya credit na mabanke bikorana bitandukanye kuko yo ntago itanga credit iyo credit ujya kwifata muri banke banke niyo itanga amakuru kuri yo credit uyu muntu aratwishyura nta kibazo dufitanye cyangwa uyu muntu ntatwishyura niyo mpamva kenshi ubugomba kuyikurikirana nayo kugira ngo umenye neza kwimeze neza nta kibazo wagira bitagwingira kuko buri bibaye bihemu kugira ngo uzongere no kubasha kubona indi nguzanyo biba bigoye baba bagushizeho ntuza bagiye kuri blacklist ugaragara ko amafaranga utazi no kuyamanaging kubera ko nta iranga bimere rya warwaye doko credit yawe yararwaye nta muzi kurera credit ubanza wivuze bitumye uba bihemu hari byinshi abantu bibaza cyane cyane ku birebana na serivisi z'imari muri rusange zirimo no gufata izi nguzanyo hari gahunda ikomeye cyane yo gukangurira abantu kugana serivisi z'imari kubita mu mabanki urubyiruka kera abantu babitsaga mu njyo no mu bimuga kera byitwaga amafaranga bakaba yakangirika imbeba zikayarya abantu bati mujyane amafaranga kuri banki nyamuneka gukangurira abantu gukoresha serivisi z'imari no gufata inguzanyo nkawe uri umunyabukungu urabisobanukiwe cyane no kuruta nanjye nakarenge yose senguye ukareba abanyarwanda bitabiriye serivisi z'imari ukanareba n'abanyarwanda ba mbere batitabira serivisi z'imari ubona batandukaniye hehe izi serivisi kuba ziri kuba bari kuzikoresha ziri kubafasha gutera imbere cyangwa ziri gukomeza ba nyiramabanki urakoze cyane ariko izi serivisi impamvu ziri kwitabirwa cyane nahera ku rugero rwo kureba igihugu cyacu ukuntu kiri kugenda cyaguka muri field zose ku ruhande rwose no muri icyo kintu hari ukuntu umuntu avuga ati ni iki kiri gutuma umuntu azamuka mu kuzamuka ni ukwiyagura ubwa mbere wenyine n'igihugu kiri kwaguka nawe ukagukana nacyo muri icyo gihe hari economically hari ubwo butameze neza njye nkabameze neza uri atameze neza niyo mpamvu amabanki akangurira n'abantu savinga ejo ushobora kuzakenera kubaka iki kubera ko wewe dufite vision kwiyagura yego savinga investisa gira nandi uvuge ati wenda uku kwezi nda savinga ya ubundi investisinga ya ubundi ni ibintu byo gukangurira kugira ngo wiyagure niyo mpamvu ba bantu basigaye babyumva cyane ibintu by'ubukungu banabyitabira tugiye ku nko ku ruhande rw'inguzanyo inguzanyo zo basigaye bazitabira cyane kuko babonye akamaro kayo muri ako kamaro hari nkako navuga ko ni amafaranga ahitaza agahita gufasha kuko wari ukeneye icyo kintu iyo ide yawe iraje ayo mafaranga ntayo ufite banki irakoresha kubyiye ati ndayaguha ni bya bindi twahereyeho ndayaguha kuko unyeretse ko ufite ubushobozi bwo winjiza kandi koko ushaka kubikorera ukiyagura hanyuma ku birebana n'inyungu wabikomojeho utangira uvuga ku birebana na interest rate ndetse n'ama service fees buryo barwa ariko cyane cyane inyungu niba natsinguzanyo njyewe yigira neza ari amafaranga nzishyura wenda kuri 20%, 18% ni amafaranga abarwa te se iyo natse nka miliyoni 10 bivuze ngo ni amafaranga nzishyura ndengejeho miliyoni 1,800,000 iyo niyo yaba ari 18%. Okay, urumva nk'iyo bagiye gusetoringa wenda iyi loan bitewe niba ari mortgage niba ari collateral niba ari advance salary byose ni ibintu ngenderwaho mortgage ni imwe isaba ingwate iyo ni ingwate advance sur salary ni ya yindi uhabwa ukurikije umushahara uhembwa hanyuma collateral hanyuma ni ukavuga ati njyewe oya navuze mortgage na collateral na collateral collateral rero hari ubwo hari abantu bashobora kuzana nk'imodoka nk'imodoka rero byose biba bifite kategori yabyo byo kuvuga ati bitewe na risk dufite yego nibwo dusetoringa iyi percentage yego cyangwa nkuko babyoroheje nkuko economy igenda izamuka bakabyoroshya bakavuga ati hari umuntu ukeneye amafaranga y'amezi abiri
ayo mafaranga y'amezi abiri nayo uwo muntu turamubarira gute muri uko kumubarira urumva ibyo biba bifite risque cyane umuntu ufata amafaranga y'igihe gito kuko we ikintu abafite n'amafaranga present ntago abari menshi kubera icyo gihe gito niyo mpamvu uzasanga intera ari hejuru kurusha kuri wa wundi uzafata igihe kinini cyane kuko azaba yatanze ibi nawe azaba yashyizeho risques nyinshi yego bavuga ko mu Rwanda nyine inyungu ihora hejuru inyungu ku nguzanyo zihora hejuru ngo wenda ngo kubera ko babihe mu baba babaye benshi cyangwa abandi batakurikiranye ntuza irangamimerere ry'inguzanyo byaba biterwa n'iki ese kuko abantu babashije kwishyura neza inyungu ku nguzanyo zagabanuka ibyo twishyiramo nibyo cyangwa se babashe kugabanya gute kuba inguzanyo iba hejuru muri 18 ukamanuka ukagera muri 13 nta nguzanyo tugira mu Rwanda ifata itangirwa nibura 3% y'inyungu ngo bihora hejuru bakatubwira ngo nuko bamwe baba batarishyuye byaba ari byo kuvuga ko bamwe baba batarishyuye nabyo nibyo haba batarishyuye ariko uko ugenda waguka niyo mpamvu uzarebe hari abava kuba kuri microfinance bakagera bakaba banke niza ni kwa kundi umuntu agenda yaguka niba mpombye urumva interenda risque zanjye mbona ko ziri hejuru kuko ukurikije ahantu tere yari iri imyaka 10 ishize siho iri ubu kuko market yabaye nini icyambere cyo n'abantu bamwe bakazajya kweri ba defaulting ubwo buzima ntibabumenye bwa credit zabo yego niba kurikirana iranga mimere rya credit yego donc urumva percentage biterwa n'izo risque zose yego urumva izo risque rero no kumva ko umuntu ashobora kuguha amafaranga udafite akakwizera akayaguha aho niho mudutsindira ahubwo amafaranga udafite akakwizera akayaguha akabyizera kandi kuzamwishyura kandi abibona ko no mu mwaka utabasha kwishyura tiyeri yayo kimwe cya gatatu urumva rero niyo risque nayo ijya muri izo percentage arayigenera kuko umuntu avuga ati aya mafaranga ndayamuhaye njyewe na nubwo mfite ingwate ariko se abo ni baba bantu ijana ni iki nabwo ubukungu bugenda buba nabi wabaye nk'ubisobanura urabivuga ariko ntekereza ko ni ikintu dukwiriye gutinda aho kugira ngo abantu bacyumve neza ikintu cyitwa inguzanyo iratangwa umuntu aba babaye akubwira ati rwose aya mafaranga miliyoni 10 ndamutse nyabonye nayakemuza ibi bibazo bikamfasha gutya ariko si bose ariko hari abo tubona zacyamunara zaje buri munsi zabateye ugasanga nimba aratsinguzanya 2015 cyamunara rimutereje 2020 ahantu ahagaze 2024 ni nyuma yaho yari ari 2012 2011 ni nk'iki wabwira abantu bafata inguzanyo amakosa akomeye cyane akunze kugaragara wari ugiye kunyunganira yego ni aho ni ibiki bakwirinda ni ibiki byaba bituma irangamimerere ry'inguzanyo uritakaza ubuziranenge waduhaye ikinyarwanda cyishikiza n'ibiki umuntu wafashe kirida agomba kwitwararika kugira ngo ejo atazabashwana na banki imutereza cyane rwose byaba mbere yo kujya gufata inguzanyo yaba no mu nguzanyo yaba no mu kwishyura yes urumva buriya gufata inguzanyo ni uko umuntu aba icyo gihe ayikeneye avuga ngo nibe ariko buriya inguzanyo ni ikintu umuntu agomba gukorera plan icyo ni cyo cya mbere akenshi umuntu gupanga icyo uzamaza ayo mafaranga numara kuyabona yego numara kuyabona akenshi iryo kosa bararikora akumva njye ndashaka kubaka iriya nzu nuko ngomba kuyubaka ayo mafaranga kandi bankoreye ibi ni miliyoni 10 nizo bazimye nta plani wabanje neza kuzikorera kuko no muri iyo plani muri finance wirinda error kandi error iyo uri muri business turaza utuherere nubwo umuntu agomba kudufixa ariko mu mafaranga iyo hajemo erere biba bipfuye agakosa kari ko kose gahita kabizambye niyo mpamvu ikintu cya mbere umuntu agomba kuyikorera plan akavuga ati ninye nkorera plan aya mafaranga azagenda gute kandi n'ikindi kintu no mu gihe cyo kwishyura buriya plus wubaka icyizere na banki ni nako uba ufite amahirwe menshi yo kubona inguzanyo na serivisi yawe iba facile yo kuyibona kubera uri umwizerwa no kuba umwizerwa urumva rero ni hahandi uzakora plan
ukazajya uvugana n'umurenda wa umurenda ni ugushinzwe muri banke oya iyo banke wende kaduwa tulende ntuko ufwa kugurisha uwo wakugurisha imibandire yawe ni wakugurisha wakugurije urumva iyo muganiri iyo mugize communication nawe aguha advice kuko cyane rwose komeza tumve cyane rwose aguha advice kuko nawe akugira inama akugira inama muri izo nama kugira nawe uba winjiye uvuga ati ngewe nshaka izi miliyoni zo gukora ABC ibi nibi nibi akakubwira ati nkurikije nk'umuntu uri muri credit arabigusobanura akavuga ati nkurikije plan ufite n'amafaranga ushaka uzajya shortage uzajya hasi uzahomba muri uko guhomba rero wowe banza ushake uko wiyubaka ni hahandi akwa advising akora saving nuko rase banza uzamure ubwizigame nuzamura ubwizigame mu gihe cy'umwaka wabona amafaranga kandi ukazajyishyura ntambogamizi uri amafaranga wishyura harimo imbogamizi nibyo bigorana ugasanga umuntu biramunaniye kwishyura nicyo rero nuko renda renda wa undi wakugurije akakugira inama ati nkurikije plan ufite ongera saving igumuco wo kuzigama numara umwaka wamaze kujyamo tuzakuguriza iyo ushaka bihure na wa muco wo kuzigama none ni haramuka abayemo n'ikibazo ubwizigame bwe bwakora hanyuma rero benshi uti iyo atakoze plan nizi risque se arajyana akayanywera cyangwa akayakoresha ibyo atagennye nizi risque zo kuba wafata inguzanyo nta plan yes nkuko yari yabivuze ngo buri gihe tubona abantu batangiye cyamunara cyamunara iyo impamvu iyo plan hari ubwo agera hagati bikanga kuko atabiteguye neza yego noneho muri uko kutabitegura neza byakwanga hari n'abashaka kujya gufata inguzanyo ahandi atararangiza iya mbere akagatangira akagera mu isayo ry'amadeni evode sinitebe yakoresheje akajya mu isayo y'amadeni buri banki ayifitiye amafaranga byarangiza akazamo cya kibazo cyo kuba atareba bwa buzima bw'uko bimeze byaranga imimerere rya kredite iya mbere iraswase aho kugira ngo abashe kuyinagura ngo yagwingiye yagwingiye noneho kugira ngo ayinagure agiye gufata indi ni ukuvuga ngo umwana wa mbere ntaracuka ntiyonse neza ugiye kumubyarira wa kabiri indahekana mu mabanki usabye kereda handi rero usabye kereda handi noneho muri icyo gihe usabye iyo kereda handi ni hahandi hari bamwe batareba n'ubwo buzima navugaga bwa kereda yabo hanyuma bikarangiza batangiye kwishyura nabi ya banki yindi kuko byabaye imbogamizi mu bukungu bwabo byatangiye kuba imbogamizi ni hahandi umuntu ari kugenda yisubiza inyuma aho kwagura kuko ari gufata inguzanyo nyinshi atateguye anatangira atanarebye ati ese muri ya mafaranga ninjiza ku kwezi nzagenda nzishyura gute byose atarabibaze neza ukabona bimubereye imbogamizi agize ibibazo yarashaka gukemura ibibazo ukabona ahubwo azanye ibindi hanyuma rero tugeze ku minota mikeya isigaye microfinance mwebwe wakoze cyane kuvuga ku bintu bigari cyane amabanki yose za microfinance ibimina amakoperative uburyo bwo kwizigama n'uburyo bwo gufata inguzanyo tugeze noneho wowe mu kigo cyanyu biva muri rusange utubwire iwanyu biti yego so iwacu rero iwanyu ni henda buru reka iwacu mbanze mpakubyire mpakwereke cyane twitwa Standard Life Rwanda yego ni microfinance ifite lisansi ya BNR icungwa na BNR yego tukaba dutanga inguzanyo muri uko gutanga inguzanyo twebwe nta deposit dufata deposit bivuze nta muntu ukenera konte kandi ibintu byacu byose biri online ni digital twageze mu gihe cy'ikoranabuhanga nibyo byorohereza abantu kandi buriya iyo umuntu umworohereje no kubona kugera ku mafaranga abyumva vuba
yego yibimubiri adatakaje umwanya nyinshi yego umurongo umurongo byose ndabivyuwanye arekareka reka da wacu ibintu byose biri biri hute biri online iyo nguzanyo rero ubu ngubu muri iki gihe twabaye dufite focus kuba kubanyamushahara abahembwa abahembwa buriya muri iki gihe hari ukuntu bavuga ati ntago umushahara uhagije dukeneye ya ukabona nanone abazi kubicunga neza ntibashake gufata inguzanyo nyinshi hanyuma rero twebwe twabavuze tereka duhere kuba kubimishahara nabo biyagure iyo nguzanyo iri hagati y'ibihumbi ijana na miliyoni eshanu yishyurwa mu gihe kiri hagati y'ukwezi n'umwaka nuko ntimurenza miliyoni eshanu nta nubwo murenza umwaka mu kwishyura yego ubwo barumva yego yego hanyuma inyungu akaba ari kane n'ibice bitanu ku ijana bya buri kwezi impamvu twebwe ari ibya buri kwezi ni amafaranga yo gufasha kane n'ibice bitanu twebwe ntabwo ari ya nguzanyo itinda niyo kwifashisha kwa kundi umushahara uba watinze cyangwa ukavuga ati uno mushahara ndabona bitazabara neza n'ibyo yandi navugaga iyo planning y'amafaranga yawe niho uvuga ati nkeneye ibihumbi wenda magana atatu byiyongeraho kuri uku kwezi twebwe ni uko dukora tuba dushaka abantu bafata ibibafasha so ufashe ibihumbi magana atanu ukayishyura nyuma y'ukwezi kumwe ubwo wishyuraho kane n'ibice bitanu ku ijana ariko iyo uyishyuye mu mezi icumi buri kwezi ugutangira kane n'ibice bitanu by'ibihumbi magana atanu yego harya uvuze ngo maximum yayo mutarenza ni miliyoni eshanu minimum ni ibihumbi ijana hanyuma kugira ngo umuntu muyamuhe mugendera ku gihe kugira ngo umuntu tuyamuhe tugendera ko aba afite kontra y'umukoresha akaduha bank statement y'aho ahemberwa historic banker y'amezi atandatu akaduha n'imibare iba iri kuri ATM card ye ariko byose kuko nk'uko nakubyeye biri online byose ni soft nta hard copy n'imwe dufata akaba ari ibyo kuri standard life ukanda www.standardlife.org.rw ubundi ugahita wakisesinga amafaranga hanyuma amafaranga ukayabona mu gihe kingana gite mu gihe kitarenze iminsi itatu dosiye yuzuye nta nubwo byarenga umunsi none ko mubikora onurayini nta baringa zishobora kuzamo umuntu niba nta kontakiti fasiyale face to face kontakiti mwagize uwo muntu muba muzi mwiyahaye uribuka ahantu wavuze tari ko se ngo ko muhora muzamura amapurusantaje mu bito urumva nk'uwo muntu koko ntago tuba tuza ahari cyangwa iki ariko muri za risike umuntu aba agabanya niyo mpamvu twahereye kuri iyi porodagiti y'abanyamishahara abanyamishahara baba bari sitabule yego ni wa muntu uzavuga ati karigenza aho akora ari muri TV10 yego nza ahantu ari ni umuntu uhari urumva kandi noneho tukaba dukorana na ya kerediti na credit bureau yego imenya ati uyu muntu ubuzima bwe ararwaye ntago yabasha kuhagera urumva ni cya kindi n'ahandi umuntu agomba kumenya ese credit yanjye imeze gute nk'ubu abantu babihemu nyine ntago babona mubazi murabamenya ababaye babihemu mu yandi mabanki murababona murabamenya iyo wagiye muri y'ubuzima bwawe ababaye reported muri CRB ariko nibo mureba gusa nibo bonyine nibo bonyine n'abo kuri mokashi babaye reported muri CRB murababona ubwo mwaranze kwishyura bambuye za sofi CRB bagushyiraho niyo utishyuye n'ejo twa turi muri benyeri batubwira ati niyo utakishyura ay'ibishingwa hari igihe bakwishyura kuri CRB kubera ko urumva rero niyo mpamvu cya gihe navuze ati buriya ikintu ugomba kumonitoringa credit yawe ubuzima bwa credit yawe ni ibintu bigomba kuba monitored nk'uko ucekinga ati ese kuri banki yanjye nsigaranye amafaranga angahe ese ko ejo nkeneye iki nsigaranye amafaranga angahe nabyo ni ibintu ugomba gucunga ubwo ngubwo niba hagati y'ibihumbi ijana na miliyoni eshanu bwose ubwo umuntu uhembwa nk'ibihumbi ijana gusa mwamuha miliyoni eshanu cyangwa mutanga amafaranga mugendeye ku mushahara umuntu abona yego dutanga amafaranga tugendeye ku mushahara umuntu abona kandi niba nta n'indi nguzanyo iyo yifite turayamuha ariko tukavuga ati niba ahembwa ibihumbi ijana akaba ari indi banki afite iyi nguzanyo imutwara mirongo itatu ubwo tuzahera twe kuri mirongo irindwi
tuvuga ati uyu muntu ni tumubarira mugiye wenda cy'ameza ane nibwo yabasha nko kwishyura ibihumbi ijana tumubarira dukurikije amafaranga asigaranye ubwo maximum y'umuntu yabona bwo ku mafaranga abari nkangahe y'umushahara we nka 100 ngahe ku ijana y'umushahara we mwamuhisha na ku ijana y'umushahara we mwamuha 200 ku ijana y'umushahara we mwamuha 150 y'umushahara mubibaramute ku buryo muvuga muti wenda uyu muntu ahembwa ibihumbi 800 ni urugero ayo tutamurengereza wenda ni miliyoni ebyiri simbizi nyine ukuntu mibara ndi kukubaza nta pourcentage mugira muvuga muti niba ahembwa ayangaya twamuha ayangaya ubu ubundi kuri pourcentage ntabwo tugomba kurenza 30 yamafaranga none gukuba 12 niba ushaka kwishyura ku mwaka nanjye narabigerageje ndabibona ko ni 30 ariko niba ufite ikarita handi nkuko bivuze uhembwa ijana akaba ari banki igukata 30 ubwo bazagwa 30% y'ibihumbi 40 kuko 30% amaze kwitanga ubwo nk'ubwo uhembwa miliyoni n'urugero baguha 300 gukuba 12 gukuba 12 uzayishyura mu 300 yego niko nabibonye ko narakarikiye nanjye ibyo natekerezaga si byo nabonye yera nzi ko gufata umushahara nka kuba 12 mu kampereza biri nkuza mwiteguye mute ibi bintu biramutse bimenyekanye ubushobozi bwanyu n'abasarariye ni benshi mu Rwanda kandi bafite n'imishahara itandukanye mwiteguye mute mufite imbaraga ki ku buryo biramutse bimenyekanye abantu mwakwakira ni nk'abangaye ku mwaka cyangwa na kapitali mwiteguye kuba mwashyira mu basarariye ku mwaka ikintu navuga ni uko tubiteguye ahubwo barihe ngo tubahe amafaranga iki kigo ni ubwa kabiri kigezemo uzahere muri kino ariko tuvuye muri blog twiteguye kwagura kuko turashaka kwagura abasalariye turashaka nabo kuvuga ati kuko hari ubwo abantu bavuga ati kuki bashyira business cyane imbere kubera iki ari izi sector cyane bashyira imbere ariko natwe turashaka kuvuga ati abasalariye baje muri Standard Life bariyaguye yabashije kuri ya salariye yabonaga aziko atafungura ka business k'amafaranga ka miliyoni ebyiri eshatu akagenda avuga ati bari abantu kweri baranyaguye twebwe twaje twiteguye kwagura abasalariye ari akantu ukomojeho reka nkasubiremo kugira ngo wumve niba ibyo numvise ari byo urashaka kuvuga uti umusalariye ashobora kuba yafata miliyoni eshatu zikajya gutangiza akabizinesi ariko muri ya bajetingi ye mwebwe mumuhaye amafaranga mugendeye kuyahembwa yego yaza miliyoni eshatu mumuhaye azishoye mu kabizinesi muvuga muti kanahombye umushahara wo turacyawubona niyo ya budgeting wavugaga kubagetengira inguzanyo iriya iba iri ni nko mu ruhande rumwe nayivugira ko ari mu ruhande rumwe urumva kuba afite iriya salaire nuko afite buri kwezi afite ikintu afite na project yinjiza afite na project yatekerereje ati miliyoni ebyiri ndaba ntangiye project noneho muri iyo project we yumva ko abatangiye bavuga ati ariko nubwo mfite umushahara reka mfate igihe gito ndebe ko ibi bintu byakwaguka yego hanze y'umushahara niko najya gutunga amafaranga hanze y'umushahara yego okay hanze y'umushahara ngo ndebe uko nakwiyagura yego okay hanyuma mumaze igihe kingana iki ngo tumve muri experience mumaze kugira ni iyihe mu bo mumaze kwakira nibwo twatangiye uyu mwaka ubundi twafunguye muri 2022 ariko dutangira kuba operational uyu mwaka kuva mu kwa gatatu nibwo twatangiye guha abanyarwanda amafaranga donc ubu kandi turakomeje urugendo ubu ngubu vuba aha tuzagura n'amabusiness mato n'abashaka kugura amamodoka nabo vuba aha nabo tuzabajya tubaha inguzanyo donc urumva ni proje ndende ku buryo yes Standard Life mbona nyibona kuri internet mukora mu bihugu bingahe Standard Life PLC rero ikorera iyi niyo ya mbere yo muri East Africa yego kandi dushaka no kuzagura cyane ku buryo hajya yaba mu duce twose two mu Rwanda ariko headquarter dufite iri Nigeria yitwa Standard Life Organization yego ariko hano mu Rwanda twaje tuvuga ati reka turebe ku yindi perspective bibe digital kuko iyo hariyo ntabwo ari digital iriya Nigeria ya Nigeria yo imaze igiye kuva muri 2012
2012. Yes, muri Standard Life Rwanda PLC bisabwa kugira ngo ubone inguzanyo ni contrat yawe y'akazi. Mm-hmm. Bank statement yahu hemberwa. Historic banker yahu hemberwa ya simwa. Mm-hmm. Hanyuma na ya mibari iri kuri ATM card ya Visa card. ATM code za ATM. Ya code, yes, ziri. Ibyo nibyo ushira muri platform. Muri platform online? Online. Ugasending. Hanyuma ninde wiga credit. Ninde wiga dossier. Kuko tuziko muri banki ugiye inama igatera n'abakiriya page ya mbere biruzuye. Nk'uko natangiye mbisobanura ko ibintu byose biri digital biri online. Muri iyo iyo ugiye kuri website yacu cyangwa application, iyo uyifunguye hari ubanza no gushyiramo indangamuntu yawe. Okay. Ufungura byose ukizemo indangamuntu yawe, numero de telefone yawe, ugashyiramo information zawe zose, ibyo byo no next of kin harya ni next of kin nawe umushyiramo mandatory. Ni nka mandatory umudamu cyangwa umwana? Umudamu oya umwana iyo adafite ufitiranga umwana ufitiranga 18 buriya niyo ririko. Okay. Yego. Urumva iyo izo processes zose deja y'indangamuntu yawe umuntu tuba dufite detail. Yego. Ubundi ibindi document ushyiraho ni supporting koko uyu muntu arakora afite umushahara, uyu muntu koko amafaranga araza, ibindi nta kibazo ubundi amafaranga yawe ugahita uyabona kuri mobile money. Okay. Cyangwa banki. Yego, birumvikana. Ubwo ibisigaye mukorana na banki hanyuma kubishyura se bigenda bite? Ayashyiramo nanone hahandi se cyangwa? Urumva hari uburyo bubiri bwo kwishyura. Hari iyo konti yawe uba wa createinze na nimero yawe ushobora kwinjiramo ukishyuriraho, cyangwa se dufite code akanyenyeri 508 akanyenyeri 10 urwego nayo ushobora gukoresha kugira ngo wishyure. Yego, wishyura standard. Okay. Yego. Nibyo, reka tugushimire cyane Belise. Murakoze cyane. Rusayisire wagize neza cyane kubana natwe uyu munsi. Urakoze kudusobanurira ku birebana no gukunga abantu benshi. Ibyo ubukungu rwose ntabwo tuba tubisobanukiwe. Iyi ngingo ni ubwa kabiri ivugiwe hano. Usibye nyuma ya Strataharundi se kandi igiye kumara umwaka. Nta wundi. Iyi ngingo ikomeye cyane kandi abantu. Icyo nanishimiye ni uko bivugwa n'umuntu ukiri mutoya. Oya, ikintu ngiye nkundira inguzanyo na ama saving ari force. Nyine hari igihe abantu bagorwa no kubika amafaranga. Kuvuga ati mbika ibihumbi 200,000 buri kwezi nzafa, bizansaba kugura iki? Kugenda bakayaguha, kuvuga atari ko nshobora kuyishyura mu mezi atanu. Kandi bikaba byagufasha. Nkushimire cyane, wagize neza. Kandi jya Omar Jean Baptiste wakoze cyane nawe, turacyari kumwe. Reka dufate akaruhuko gato k'iminota mike, dutumikire abadusomye, turagaruka mu kanya, mu makuru, mu Kinyarwanda, ku buryo burambuye na Mpambara. Turi kumwe cyane mu kanya.